Mambo karibuka baturangana na karirimbo barifuza byiza na basore bato birasozera dutangira so I said aravuga ndasenga shake biroto ko bingeza aho nsima kwifuza ari gihe urote byiza ubuzima bwe na karirimbo kabagereho gasoze kadutangira crying free money abona wakunda kurusha abandi na karirimbo Tuti kwe ni batanu byo baririmba rumwe West life nibo baturanzi gasozera dutangira bizagamo aribaza birere byabo bururu byasabite arumva ko yifuza kumanika yakunze kurusha ibindi uwo yakunze kurusha abandi Okay, kadutangire. August Entertainment baratugezaho turatangye nakundi. Nuko nanukundi. Izina ryane ryari ndagira ngo ukurikire narebwe. Samuel Hadida presents Samuel Hadida. Yaraduteguriye turatangiye. Ni Samuel Hadida. Nuko gucikwa David Films Ozila Pictures ndetse na Yuzina Films baratugezaho. Nitangiriro. Dutangira n'inkota ndagira ngo nutikwe kandi ukurikire akazi nakaba karaza kuba kakandi Christophe Ganzi Films abona batugezaho na nubi ni benshi bateguri crying ibindi bizina ngo barana abandi bati marana uko wabishaka maka dakaskas amazina nyakuri dakaskos Julie Kondra nawe yagarutse n'umukinnyi n'umukobwa n'umujapani irebera amazina Lowdown Chongo akarimo cyane n'umushinwa yagarutse Dawn Changa harimo natenga y'abanyarwanda kuko amazina yo garacaza Brown Money harimo cyane Byron Money yagarutse nawe akarimo cyane abo bose ni abakinnyi Masaya Kato niri nyarwanda neza ni Masaya Gato Nutikwe baracyaza Yoko Shimada niyo yayo na mazina abo na bajapani muri kuba izina neza ibiyekana n'inge by'iwacu na bajapani nanone Mako yakagarutsemo Mako mwibuka mu gafilme nka POW The Escape yaje cheke kariyo akarimo cyane
izina ryayo ni crying free man. Ndagira ngo ukurikire unarebe Popping Ayongo, Ricky Montgomery na wakarimo cyane abo nabakinyi Sparks yagarutse Sparks nuko kumucikwa ni benshi baracyaza barakwereka gusa dukomeje kumazina hari cyari gikomeje kuzenguruka David Wu ni umwe mu bahagarariye agafilimu mu buryo uko nonosora tujye kureba hari ikizenguruka ku mubiri w'umuntu Christopher Roth film editor karacyakomeje kuri bagenzi ikintu nk'iki kuzenguruka umunyarwanda wa filimu muzima wagwa igihumure wumva so zibayo Douglas Hinks Alex McDowell production designers abo nabateguriye iyo za nzoka zitwaga za dragoni zagiye zitika nyamara ari inyamaswa zabaga ari za kera zacitse ubu ngubu akaba aboneka nkeya iyo yiyo utugura imbere inyuma ari umurizo nk'izindi nzoka zagiye zira yafite nuko gatangiye kanakomeje Frank Freeman niko gazi na kafime tujye gutangira Samuel Harida, Brian Yuzina, na wakarimo page. Christopher Ganzi, director. Yarayoboye ndagira kuri kintu narebe. Kurikira amagambo. Na hano munzu. Today is my birthday. Uyu munsi wari umunsi wanjye w'amavuko. Yumvire. And for the first time in 20 years. Nari nujuje imyaka 20. Numukobwa muto. Yari met someone. Hari umuntu twahuye. Umugabo. A killer. Yari umwicanyi. Umukobwa atajya abivuga. Insane will kill me. Yagerageje kuba yanyica. Yaje rye akugirishije kwica. Kurikira. Kurikira. Umukobwa ari umunsi w'amavuko umunsi mukuru w'amavuko yuje imyaka 20 ni wowe uwo n'agakobwa gato byo keza yahuye n'umwicanyi ku munsi w'amavuko byari bimeze bite kuri kintu narebe ku cyo mwicanyi amushakaga yanga ndari kuva muri the one niba mva the one ujumenya kubusobanuka ari bwose barakoreka ku mazi San Francisco nari muri San Francisco ku munsi nari mu karuhuko nagombaga gusubira muri Vancouver muri icyo gitondo gusa nari ndi ibitekerezo byanjye byari muri San Francisco ni muri Amerika agomba gusubira ahantu yitwa Vancouver ni muri Canada muri icyo gitondo nibwo yabonye umwicanyi umukobwa arimo karuhuka ashanya turabaga baturutse ku mpande zo birukanka aya basi iratangiye inakomeza kwirukanka kwabo hari uwabirukankanaga umukobwa yagombaga gusubira Vancouver muri icyo gitondo dore imyaka bagenzi yanze gutaha iwabo nibwo abicanyi baje baje dore amasasu berekezanya baraherekeza dore amasasu n'abagabo bahana abagabo dore amasasu dore umuriro ntabwo umukobwa ashanyiriza ntabwo umukobwa ari mu karuhuko niwe utuganirira ku mwaka wa 20 tujuje 20 muri San Francisco icyumba cyoneka muri Amerika aricanye imbere ye zajya ari byo biganiro basi hari ikindi cyavuye umukobwa aracyareba bombi yari ababonye uwicwa n'uwica abicwa n'uwica ni we wowe makadakasikosi ndagusabye ntabwo ibyo mfite byose ukandeka andi muzima kumekera avana y'imbunda umukobwa ararebaga yakwanye y'umusore baramuha agakobwa kararebaga ni kuri uwo munsi kabonye umugabo wishe abandi umukobwa dutangiye atubwira yabonye umwicanyi gusa umwicanyi ngo nawe yigeze amuzira ko atamwishe karakomeje yari muri San Francisco ni umurwa uboneka muri Amerika uyu mwicanyi yari ateye ukwe kumara kwica abantu yaririraga abo ngabo bamaze gupfa avayo ni wowe amazina ye nyakuri ni Maka Dakascos uko gukekwa imbunda aratubuje isitori yakoresha kakazite kwazo mwibuka mu gafirime nka onoreza gasitorongo yagarutse umukobwa ari kandi gusubira inyuma habuze gato ngo ahirime umwicanyi wamusatira ni umusore muto
arareba ukwe yasatiriye wa mukobwa kurikira unarebe amagambo bavuganye ya mbere yamuhereje ukuboko gakobwa kazana gafite ubwoba umuntu umaze kwica abandi ukamukora mu ntoki bisa naho umushimi nawe yifite ubwoba izina ryanjye nitwa yo unyumviraho kanyagobo ya na o niko nitwa yo inyuguti ebyiri umukobwa niwo munsi wa mbere yabonye umugabo mwicanyi yararangije arabura yarangije kumubwira amazina arabura kurikira niwe wuyu ku munsi wa mvuko imyaka makumyabiri kuva navuka imyaka makumyabiri yaramubonye umukobwa ntabwo byagarukiye aho yari umushanyi mwiza yarajya ashanya wamwicanye dore ukuntu abantu bizanira ibyago rero ngo uwo musore yitwaga irindi zina Freeman yaramubonye guhera uwo munsi umukobwa yamwinjiyemo umukobwa yabonye umusore amwinjiramo bidatinze baratwereka bari muri San Francisco byabaye ngombwa ko umukobwa atari iwabo muri Vancouver niho aha ni muri Canada Vancouver Canada dore Canada yewe umwicanyi yaraje kuva ahandi muri San Francisco umukobwa wabo ari muri Canada sasa nyuma yuko abona umwicanyi byabaye ngombwa ko atirizwa nawe kujya iwabo mukobwa niwe uwo mu kibuga cy'indege niwe uwo mu kibuga cy'indege barakira bite wafungura ikivarisi cya hundatu cyane ku kibuga bamubonye avuga neza ntiwanamucekera basi abandi baracika umukobwa ibi ni iki ibumba uzanye ibumba mu gihugu cyacu cyane iyo batumva umubumbyi mwiza iteka ahorana ibumba rye kandi ibumba rye agomba kuba afite irye mu gihugu bambazaga ko naririmo umukobwa biba ngombwa ko akora kuri rya bumba ni ku kibuga cy'indege avuye San Francisco yinjiye muri Vancouver ndagira ngo ukurikire unarebe mwibwe San Francisco yicayeho umuntu hari agakobwa kamubonye nakoresheje ibumba imyaka irenga makumyabiri urabona ko hari ikibazo hano nta na kimwe urakoze yashimye umusore kumva agakobwa kari karobye kabonaga igisore kakaroba ni kazi ko ari icyicanyi barakwereka umusore byabaye ngombwa ko yuriye imodoka dore rya bumba ikintu yazanyemo dore ibyo yazaniye mu ibumba byarabikase ari mu modoka mo imbere amaze kwinjira mu ibumba harimo imbunda hariya basi ni umwicanyi mwiza umusore w'igikundiro utakekera ibibi yewe yashyizemo urashaka kujya gukoresha imbunda urangiza akazi arayifata itungo urimo kumuvugisha ndasubirayo usubira he komeza kurura imbarutso barura ndatashye nta muhira ugira uratahe yarakuruye kumbe nta sasu ririmo aho baje ndagira ngo ukurikire unarebe aba ni abandi bagenzi be bahuriye muri Vancouver aha ni muri Canada wa muhungu yapfuye gusa se ari hano arimo arahiga wowe muri Vancouver se w'umwana wapfiriye muri San Francisco ari hano muri Vancouver aho niho dushaka kuba turi aho uwo mugabo ari dore se w'umuhungu wapfuye sasa nawe baramuteye agafilime gatangiye twatangiye yica umusore wambaye kositime z'imyeru ndetse n'amurindaga uyu ni nita niwe bosi wawe mushyashya wa Interpol polisi mpuzamahanga muraza kuba mukorana nita uwo nibwo muri Kings of the Dragon tugaruka banya kwa murakoze n'abasobanurira umugabo witwa Shimazaki wa Hakushin Society umuryango wa Hakushin n'abajyapani
wishes to avoid any unnecessary bloodshed. Shima Zakaria no kubera kadashaka kujya amaraso yongere kumeneka hagati y'abashinwa n'abajapani. Intambara yakomeje. A cultural liaison. It's because of his efforts that we have the opportunity to discuss this situation with Mr. Shimazaki today. Kubera ibibazo Shimazaki afite bibaye ngombwa ko nawe byitwibwira kujya turebe ko hari icyo twamukorera. Arabasuhuza. I am Shimazaki. Ni jewe Shimazaki. Out of 26,000 subjects. And leader of the Hakushin Society. Mfite byigwa 26 nkanje umuyobozi wa Hakushin. San Francisco. Mu San Francisco. My son died. Umwana wanjye apfiriye yo. Yararira. Ni wa mwana warambaye kosti. Unworthy death at the hand of an assassin. Urupfu rwe rwagwe mu maboko y'umwicanyi. Dore wa musore warashwe mu mutwe. Niwe muhungu w'umusaza. Umusaza arimo arabwira abapolisi. Arabwira abapolisi. A woman who lives in your city witnessed the murder. Umukobwa utuye muri uyu mujyi wanyu niwe wabonye umwicanyi. Yitwa Emuha. Assassin will come to kill her. Umwicanyi araza kwica umukobwa. Not interfere. Kujya umukobwa atazamuvuga. Woman or else he calls her. Umukobwa duhite dushaka uburyo twamurindamo. Umva abapolisi ngo baratangira kuvugana yewe. Ni ikibazo gikomeye. Hano hari uwafashe akabika randi ahita yohereza akandiko. Utari byanditse. Ngo mugende muzane umukobwa Emma uhara vuba. Ugenda none umukobwa mwikita nkitarambona. Obviously in a very tricky political situation. Here. My son is here in your city. He is here to kill the witness. Because she saw his face. What kind of killer is he? He belongs to an ancient Chinese warrior called the Sons of the Dragon. Ngo ni umusore w'umwicanyi w'abashinwa babaye w'ibinyejana byinshi byahishe ngo bita ba Sons of the Dragon. Niwe w'uyu ni umusore mutaramusobanura. Yesu Kirisitu. Umva abapolisi yewe. Like a fucking video game. Birasa naho turimo kureba agafilime ra. Dungeons and Dragons. Umuntu umwe akica abajapani akabamara. The killers from Mars. Yeah. No, it's real bestseller. My kids got it. Come on, come on. Kimunda cyane cyo muteteka ikibazo kiri seriye baracyabisuzugura. The dragons are very old and run very deep. Hari wabasobanuriye 14 centuries ago. Ngwe binyejana 13 byahise. Through the Chinese emperor and instituted the reign of terror. Ngwara abashinwa bitwaga ba Manchu bafashe ubushinwa barabuyobora. Biba ngombwa ko birukana abashaurin bose. But five of the monks. These five founded the Society of the Sons of the Dragons. Abashaurin basigaye ngo baremye umuryango biyita ba Sons of the Dragons. This and oppression. Bafashe abasore basajya babarinda. They have one killer. The Freeman. Bafite umwicanyi umwe ngo yitwa Freeman. Yo amusore. The dragon breathes within this man that he cannot die. His body's changed. Chinese, American, Japanese. But he is always the dragon. Always the man. Part fact. Part wishful thinking. Mukuri mwagutekereza byinshi. The sons of the dragons babaho. Kirari cyo gihungu cyishye. Mugishake mukice cyamugifate. Arategeka abapolisi kandi arasaba abantu nk'aba bari 48 hours to find him. Mufite amasaha 48 kumubona. Nimutamubona ubwo namwe murabyumva amaraso aratangiye kugira kumeneka ku mihanda. Beba hagati y'abashinwa n'abajapani uyu musaza yari umujapani bishe umwana we n'umujapani uwamwishe ni umushinwa urinda abandi bashinwa. Ikibazo rero kigiye kuba ingume niyo yayo kuko uriya niyo ikwega nabo bakikwega biriya bibazo kumba bavugira umwicanyi yari yahaje ari kumwe n'abagenzi be nibo babo haya pasi umusaza bahaye amasaha 48 ni ikibazo kuri we nawe bari bamuziye si umwana we gusabishe nawe bamukeneyeho ka kopi kuri kira ireberi agafilime n'akadomani video label dore bagenzi bicanyi umwicanyi niwe wuwo Sons of the Dragons zivayo ntabwo yari wenyine afite n'abagenzi be gusa niwe uzwi ngo ariyindura yindura umunyamerika yindura umujapani na kiri matazi n'ubushinwa ngo abayo dore uko agenda wewe dore uko agenda dore byihutire bakeze umugabo ashobora utabashobora kugenda nawe ukagiramo ikika ngo kubera imitambukire yonyine niwo wubu dore ko nafashe intwaro dore ko nafashe imbunda yaje neza abapolisi bakoraniye inama na wa musaza hanze baraharinze dore bamwe barasotamye over abandi barahagaze hano hari uw'intwaro nawe yohereje aho bari arakwereka wa musaza w'umujyapani asohoka ararinzwe
ararinzwe ararinzwe byo kumbe abamwitumye baje abonye polisi yari imaze kwamugeza bamugeje ibintu birangiye bamugeje umwicanyi agiye polisi polisi dore wamwicanyi ukuntu yavuyeyo yagacyamase muve mu nzira ngabo ngabo umukobwa kuranda arareba yebaba we bapolisi icyo babakoze arapima mu gahanga nimo bashyize umusaza yaraje kuriga neta byaramuyobeye niwe umupolisi ugomba kujya ku kirego dore za masinde zo ziriruka namasiganwa niki agakobwa karebye neza gutunga ariyamba cyamaski kuko gakobwa kamubonye muri san francisco aha ni muri vancouver abantu baratandukanye yajugunye hasi mu nda kurika nanone kongiye kwibuka intwaro uyu mwicanyi yari afite muri san francisco niyo mbunda nayo ihakuze yewe yavuze izina yewe umupolisi kazi arumva iriyambere niyo hakuno umwicanyi baramuzanye dore aho yaparitse mercedes benz basize hakurya umukobwa yo amusizeyo aba yakuze bazatekereza kabiri niba bagiye gusubira mu bushinwa kuva twishe umusaza wawe turihoreye nk'uko ngo niko byakabaye umva yewe aba ni abashinwa bahanganye n'abantu bitwa abayakuza yakuza ni ibyo by'abajyapani byafashe hasi hejuru mu kurakara sons of the dragons nabo bafashe hasi mu kurakara nibo baba barongeye bamwicanyi bamuha imbunda aba ni bagenzi be usuye niwe uzwi nk'umwicanyi kabuhariwe isi yose yari imaze kumumenya genda ubikore vuba genda wica icyo gikobwa nta gushidikanya umukobwa mubonye kuko umukobwa amusize inyuma yanze kujyana imbunda abereka icyuma nicyo kigomba kwica umukobwa hariya basi agakobwa mwibuke dusize polisi yagafashe barenda kukabaza iyo yagombaga kwinjirayo iyo ngo makadakasikasi kumbe agakobwa dore inyubako kabagame iwabo bari abakire ni muri vancouver ni muri canada nanone ni amerika y'amajyaruguru yinjiye mu nzu y'iwabo arashaka igikobwa inzu nini arashaka umukobwa hari umukecuru wasohotse ntaramenye ibijya mbere muri duniya ya mungu kumva icyicanyi cyagezemo
nica nyageze mu nzu ya yaje kwica gakobwa ikibazo narabona naho kari inzu ni nini yabanje gucunga wa muntu asohotse kureba kwe dore ukuntu abantu bahindura ibitekerezo umunota wa nyuma yarebye neza asanga wa mukobwa umunsi amubonaho yaramushushanyije amuha n'imbunda ategeze ateruraho yamaye igishushanyo gityo ibi ni iku ni wa mukobwa amubonye yabonye uburyo yamuteyemo ipoto n'ibitarabaho polisi iri hakuno ku gikobwa nana kimwe nzi wumva ndabizi She doesn't seem to know much of anything. Probably go over her deposition to the San Francisco police once more. But nothing in this deposition indicates that she ever mentioned you. Police at San Francisco dukurikije amabwiriza tubwira ngo wamukobwe wigeze uvuga izina yo yo mwahuye mutumuzi uti. Police iramubaza. Critical information from the San Francisco police forge? Ibi ntabwo ari ukuvuga ngo police ya San Francisco yarakubeshye batwohereje ibyo wababwiye. Yo. Yo. Is this a Japanese name? Ni ikizina cy'abajapani cyangwa aribaza mu Japanese? Ntabwo ari Japani, sibyo? Ni Irishinwa se? Bari barayobe uwo mwicanyi n'umuki. But you see, you should understand. Ugomba kumenya mukobwa wawe. O'Hara. Madame O'Hara. Mr. Yo. Iryo zina ryo. I'm going to be a lot less gentle with you than I have been. Ashobora no kuba agiye kuba ari umuntu ugikubaza utabizi mbwira jyewe wa mukobwa O'Hara kuko ushobora no gupfa mu bintu utazi O'Hara niwe mukobwa O'Hara O'Hara aburetse Shimazaki yatubwiye ibye yaduha amasaha 48 niba mukuta atubwiye yo ahantu ari bayakuza baraza gutangira kwica abashinwa uraza kuba ari nk'umukino w'amaraso aya basi yakuza nibo bajapani bayoborwaga na wa musaza Shimazaki umusaza yishwe yapimwe mu gahanga n'umugore yari yarapfuye urumva ko ari ikibazo dufashe donc urabyumva murabizi inshuti zanjye nanjye ntacyo nakora afata inzira aragenda O'Hara When a murderer introduces himself, it means he will kill you. Uwo musore wabonye ni umushinwa kandi uramutse umubonye ngo nawe aza kukwica wirinde rero niba wanza kutubwira na polisi O'Hara buretse O'Hara yarasohotse O'Hara niko gakobwa barakwereka O'Hara amaze kwerekera mu modoka abapolisi baramukurikiye baramukurikiye niwo mukobwa aratashye iwabo O'Hara kumbi iki cyanyinjije mu nzu iwabo menyana n'ubugiye gitegereje sinshaka ko umunsi wanjye hari bamwe ntabwo bakeka ko turinda madamu O'Hara simba ashaka iwanjye siko kako gafite imigendere n'imipipire yewe umuntu aragenda ukabona ko arimo kubipa reka dusuzume inzu turebe kuri inzwi ngo yakara bakaniye hantore yewe akira kari kalamu You just press the button and we'll be in the house in 20 seconds. Unara mutsageze kibazo kivuka ukandana ubundi twebwe tukinjira amasaha 20 tuba twagezemo imbere. Mbere yuko abayakuza bamena amaraso, abayakuza bashuraga kuba bakwica abashinwa. Abayakuza ubwabo nabo bakeneye aka gakobwa. Police ikeneye umukobwa. Bose barashaka ko bageze kuri uwo mugabo yo. To die there. Bara tuganze. Been outside that night too. Baravuga ati police nayo yangiye ko yinjira iwanjye usibye ko nanone muri iryo joro bidasobanuye ngo baratashye. Biriwe baraye bategereje hanze. Muramuki baramubwiye ngo basuzume inzu bamenye ko ari inzwi umukobwa yanze umwicanyi mwibuke yinjiyemo ku manywa hari n'umukecuru wasohokaga umukobwa yaratashye yaravugaga ati ngiye ku bwanjye n'umugabo ko nta kibazo mfite kubera ko nigeze ndwanya abantu nka ba mafia n'abayakuza n'abo bita sons of the dragons abo bashinwa bita abahungu ba za dragoni barakwereka umukobwa mu nzu iwabo ntiyari yakamenya ibijya mbere kwitunganya buri kimwe ni umukobwa mwiza muto na kimwe azi kugera hano ajya gusanga sikwa twita ifoto ye umwicanyi wari utazwi isura umumenya ahita akwica yasanzwe yaranamushushanyije ibyo byonyine ni impamvu zatuma amwica ureba neza yarinjiye mu nzu polisi yamubwiye baramuzi usibye ko batazi isura ye bayiga umuntu batazi waramubonaga byonyine akabikuziza kugira ngo utazamuvuga umukobwa yafashe ka kantu bamuhaye ngo aze gukanda niba ngombwa yo
mumanyi yasatiriye agakobwa nako kanze kumuvuga kubirindiro bya police kanze kumuvuga yakeretse cyuma ya bus satire bidatize badusubiza hanze dore polisi hanini ndi yewe ntibaramenye ibijya mbere bazi uko abarinze umwicanyi ukomeye yagezemo kare mu nzu nibo baba dore neta mwibuke muri Kiss of the Dragon yagarutse kumbe hanze abajapani bari basesekaye nibo bayakuza nabo barashaka uyu musore yo out kind of late aren't you I work nights there are two kinds of people who work nights ara abantu bwoko bibiri bakora nijoro nanje ndakora never would have taken you for that kind nukigera wikira no muri cyo kimbo nk'abandi bo badashinzwe kugenda ijoro ugomba kubona atangaje muri iri joro I wouldn't like you to get hurt nshaka kubona amenya n'uwo uri we thanks for the advice I could use some Forge jani inama yanjye kumbe yatangiye guhamagara Forge come in Forge Forge arahamagara ku cyombo bagenzi be basigaye mu modoka ibyacu bidutize yarushatse wa mukobwa abonye mu kanya arabura ni abapolisi bari barinze batangiye kubona abandi bantu batazi aho barindiye ni ikibazo sinshaka kujya mbabaze urupfu rwawe ntabwo uri buri kumwe narwo aya basi arabizi ko arinzwe arabizi ko arinzwe umwicanyi aracyamuhagaze imbere ni ikibazo ni ikibazo kararyamye aho guhamagara bakabwiye ngo ndikagira ikibazo cyihutirwaga kandi hariya gusa arareba nawe yanze rwose arabona afite amahirwe yo kuba yababarira umukobwa kandi ubundi yica buri muntu wamubonye yica nicyo kintu yakoraga kugira ngo atazagira ikimenyetso ndetse kandi nawe wasubira mu bantu wasubira ibuntu ukava ibwicanyi utanuka yava ibwicanyi agasubira ibuntu umukobwa arareba hashize ngahe uko yakaryamye umwicanyi yavuyeyo afite ibintu bimushushanyijeho by'imituku biteye nk'ibiyoka kuri we ku mubiri kuri we ku mubiri dore udutafari wo kanyaho dore twari urimo uko yakaje mpakaho umukobwa ari uko yakaryamye nawe yabonye umwicanyi aza ni ikibazo ni ikibazo crying free man ni ko turora kuva muri the one video library uri uko uzajya wumva the one ujya umenya ko amayobera ari nayo ni yanga sawa sasa karakomeje umwicanyi kugira ngo umwicanyi se yana kuruma ni nako bamuhaye ngo akande yahisemo kujugunya tugaruka hakuno neta na mugenzi we bazi ko barinze kuba mugenzi we yasinziriye kanguka wake up sleepy kanguka kujya guhindukira barayimutunze ndabanatanga quite a long time ni igihe kirekire yuji yari amuze anyone else which one didn't kill my man did you Yuji ntabwo wishe abasore banjye siko Yuji I wouldn't like to have to arrest you iyo nshaka nari kugufata we don't kill cops ntabwo tujya twica abapolisi unless they belong to us kereka ari abacu like you my friend nawe nshuti yanjye chase please I don't like chasing or waiting we want the woman turashaka umukobwa natwe aya basi uyu ni Yuji ni umujyapani nawe akeneye uwo mukobwa niwe wabereka wa musore yo bose bakeneye yo Yuji yari umuyakuza umuyakuza ibyo bebe by'abajapani yakuza hari abitwa ba samurai n'abayakuza we had a deal you're out of for 48 hours you back off for Yuji now twarumvikanye bose wanyu da amasaha 48 subira inyuma Yuji about your deal why would you ibyo kumvikana kwawe na bose nago bindeba bose yapfuye shima zake
I will be the boss in exchange for the Freeman's head. Icyo gikobwa ninyibona ninjye uri bube boss kuko ndaza kubona Freeman umutwe we nimbwira umuko nimubwira ko umukobwa agiye gupfa Freeman araza kubuza. We put you where you were. Nego murajya mukwiye. Don't forget it. Mutabyibagirwa mutana twinjirira abona aba police mva yugi kunabwira ni kihe. All you have to do is look the other way. We give her some truth serum. She sings an opera. You forget one thing, Blade. You're not in Japan here. Muri muri Japan yakoze iryo jambo bamukubitira kimwe. Kandi ni muri Vancouver, Canada. Ni wabo wa netabara mu yararyama. Yuji. Ni wowe ubona mu Japan. Ashaka igikobwa. Ariko gikobwa kiri kumwe n'umwicanyi bashaka. Sasa ta munsi mukobwa abanje kumena. Kwamba umwicanyi abyumvise yo dore munsi. Bazanye n'intwara vana icyuma. Icyari yinjiranye. Yo. Mukobwa karareba kaga umuntu wanjye karapitse ni nk'utu duhene. Ko akijyambire turakagabo. Neza mukobwa yisema kwirebira. Aya bas harabinje munsi. Ariba Bas Yuji yije mbere. You are the free man. Ni wa free man. Yaramba free man yo. Anje! Subiramo. Amo to icuma mugongo arundi aturutse imaye. Free man wa nagira munda. Aitora yo. Sasu. Bada mura cyo mugabo. Mbere yuko agwa yaguye nawe yohereza agakobwa habuze gato ari karyaga mbunda hasi mbunda hasi iyo yajya gucunga neza asanga umukobwa niba atarashwara ikibazo niba umukobwa atarashwara ikibazo kivutse uko yakaryamye ni uhara wa mukobwa uhara hari icyo yabonye uhara arazira kuba yarabonye umusore yo none buri muntu aramukeneye. The weapon you're holding is meant for her. Foaming her side. Yanwaru teruye wayizani wa mukobwa. Foaming her side. Ere yuko tugenda tunganya umukobwa. Aya bas. Nico cyari cyamuzanye. Yagombaga kwica umukobwa niko bamutumye bamubwira n'umwicanye. Sibwa yizanye kumutwe. Nyamara umukobwa ararengana. Nyamara umukobwa ararengana yashyizemo akakubwira nani kimwe karakamenya amasasa aravuze umukobwa yaguye kubera kwikanga ni ikibazo yagiye gukurura nawe ni mwanga mu nda hari umuntu urengana kwera ukabona ko arenganye byamwanze mu nda umukobwa biranga umukobwa atangiye kwizunguza amasasa meza ingene ngo yatumye agihumure aracyareba. Oya yarakanye
ayivanaho. Ayivanaho, ni wowe ubona umwicanyi, ntabwo ari we. Sele yo kira. Wo crying free money, yiswe free money. Irindi zina rye yiswe yo. Bibazaga ni zina ry'Abajapani, ni ry'Abashinwa cyangwa Abanyamerika byarabaye ubi. Police yibazaga. Barakore kafasha ka gakobwa. Aho kari karyamye nuko kakarwaye. Yahamuka. Araterura vanayo ni mu gitanda. Bagenze bamubwiye ngo intwara ateruye yayizanye kubera uwo mukobwa namurangize. Byaraza kumbe cya Yuji ntago cyapfuye ni kizima Yuji. Yazamuye uko ari babiri. Bagenda cyane. Iyo uko yakaryamye wa mu Japan kazore hanze nawe yarinjiye bayakuza baruzi buri amwe yakuza bayakuza buri amwe banamo kumbe cyari cyambaye antibari bulletproof vest icyo gituma amasasu atakwinjira bari kuba batobaguye inuki ya umugongo ari n'icyuma bamutekereza ni yasimbukiye undi akurura cya cyuma bamuteye ugaruka kuri uruhande polisi yarateye kumba aramutunganya mu kiwabo uyu mukobwa ntabwo ari umunyabyaha kuki namwica ntabwo ari uwawe tutamwica tunganya buri kimwe ntabwo ndi bukurege mu muryango hagarika imodoka none umukobwa akeneye ivuriro wa mukobwa uzajya wibuka izina ryawe kujya kuzana imbunda we yawe imurasa umwicanyi yaranze yanjye bagenzi be bazaga kuri gahunda yo kwica baranezerewe ukishimira umusore usibye ko nako katigeze kamuvuga igihe polisi yari imukeneye mbega imodoka baratwaye karumva rwose kari mu mahoro kuva kari mu maboko ye ni ikibazo iminsi itatu nyuma yaho nakangutse ndi kwa muganga data yapfiriye hano umukobwa arimo aratuganirira ni ikibazo yumvaga ko ari wenyine gusa ngo ari umuntu wamwitagaho nka nyina yasaga nkaho ari nyina yamwitagaho nka nyina yazaga kundeba muri iyo minsi itatu uwo yitwaga mariya yazaga kumureba ceceka ntabwo baramenya ko mvuga mariya nshobora kubufasha bwawe bari baje arongera ariryamisha ntabwo ashaka ko bamenya ko yakangutse aragira ngo bagire ngo aracyarwaye hamuka nacyetse ko hari atagomba kubona abashyitsi undi cyane gusa abashyitsi be wabo bagomba kuza ko ntibamugemurira polisi irarinze nyerekana amazi ari genda hariya mu nguni ngo atunganye indabyo kumbe uhara yari amaze kubwira umukecuru ko akeneye ubufasha akeneye ubufasha nyabakikurikiye unirebere buri kimwe kiratungana sibyo mu nyuma ntugatinye kavuye kuri kopi kavuye muri the one video library barakwereka umukecuru gushaka amazi kwe hari icyamuzanye umukobwa aramubwira ngo akeneye ubufasha bwe katirori yaraje arimo arapanga n'umurwayi kandi umurwayi aracyaryamye ka nimero agakora nyakubahwa barabashaka kuri telefoni umukecuru ahamagariye hafi ikintu cyaje kuyifata kumenya ko bagwira yego ni yewe alo
ninduvuga ariko ntabwo amwumva ngo ninduvuga abarwayi baba benshi uyu narwayi ibye umukecuru yarama nikoboye umukecuru nikoboye ikazi ry'umukecuru yarahamagaye arongera abacaho ka telefoni yari yagataye hasi uriya namenye n'indi umuhamagaye yarongeye asubira ku murwayi ndetse byabaye ngombwa ko asohoka nanone ibi niki ko yasirisimbaye barahamagaye ntibitabye nditaba ntibavuge baruwije muri esanseri umukecuru yisirisinge ku murwayi kujya muri esanseri ntiyahindukiye yirebeye hirya turashize ibi niki barongera neta arakurikira baracyarinze umukobwa barajya aho nakira bamwijyanira barangira ahantu iyo ari fire pass muri ka taxi gucunga neza umuntu yambaye inkweto itamukwiye fire pass yaketse ko ari wa murwayi ugiye umukecuru akaba ariwe usigaye ndarengana umukecuru yari yasigaye iminsi nk'uko abyaramwe badukinnye umukino w'akataraboneka wari wabase n'ibindi barazana fire pass umukobwa arajya muri taxi umukobwa niba ajya mu gatagisi umukecuru arasigara aryamye umukecuru arasigara aryamye gira vuba gira intambara idaturuka kwa shimazaki wenda kwihorera unatikomeza aho wifata gusa uryoherwa gutembera unati bishobora no kuba ibya nyuma aya basi tagisi atuyeho hari abamwe ibyo kwa muganga tagisi abapolisi uko ari babiri polisi uko bari mu modoka hasi ni ikibazo dore wa mukobwa mugenzi wa nita umwunganizi wa nita asigaye wenyine byararenze asigara wenyine umwunganizi yarapfuye bagenzi abicanyi bafashe hasi hejuru baba babarenzeho umujyi kivugwa ni ikiwabo baravuga ngo wari umutwe muri taxi yaravuze akeka ko ari umugambi nyandi ahari yenda kumwica niwe wamuhaye pasiporo n'ibyandiko ibyo atakekaga niti kimugeza muri japani tokiyo nibyo by'ibyo hariwe ibishushanyo bisa n'aho ari ibibumbe bya wa musore igihe hariho n'amerekezo honomura tomisaburo niryo zina ry'uwanditseho ndetse n'amerekezo y'ahantu uwo musaza yari atuye ngo niwe mubumbyi umukobwa yafashe indege avuye aho muri vancouver yerekeye tokiyo muri japani tugarukaho shangayi noneho mu bushinwa umukobwa indege iramuteruye yamuvanye vancouver imujyana muri japani tokiyo aha ngaha ni mu bushinwa shangayi ni mu mujyi shangayi ni mu bushinwa china hari abari bicaye bari ku byabo nyamara abayakuza bamaze kurakara nabo barimo barica kubera babamariya babo abamaze babo bari abashinwa abayakuza nibo babandi bayobowe na yogi amasasu ngo abinjira bakurasira abashinwa bari nabo abashinwa hari muri shangayi mu kiwabo niko bavuga tura akagabo gapita umugongo w'ukanyagwawe dore akagongo abashinwa abajyapani bisha abashinwa ngabo baracyaza uyu wafite rwose n'imirebere y'igihungira mu kagongo niwe waje ayoboye na za kapuwera barabagarura batari bagera za tayici barabagaruza amasasu batarabagerayo dore abajyapani kuntu binjiye mu bashinwa dore abajyapani feri ya mbere yogi yaraje niwe uyoboye yogi
mbara ninze haro bafashe musaza mukuru tumisaburo baramufite kamya musanya yavuze gishinwa ntabwo bumva ndeba jeri kumuzehe I have a message for your protectors. Move it to your tumor quality. Listen. I am Hanada Yoji. Gondi Yoji. Boss of the Hanada clan. Ndomo kuru humo. I declare war on the dragons. Nandi nambara nabadra. On the freeman. Ndashaka free money. War. Wa musore witwa yo kandi nzagaruka mu Bushinwa ujya mukase ugutwe ntamiki ni hari kiratangira yamukase ugutwe aratangira ni yogi yogi abandi barakurikira muzo yatsigarira muntu wanjye rikoze gukata umusaza ugutwe birababaza birababaza karira mu mwana muto bamwaye ubutumwa ngo batangiye intambara na ba dragons nibo barabashinwa aba ni bayakuza batangiye intambara na ba dragons azagaruka nanone mu Bushinwa niba ngombwa tugaruka ahitwa Hokkaido aha ni muri Japan Hokkaido Japan hari agakobwa kavuye ahantu mu murwa umwe wo muri Canada witwa Vancouver dore umukobwa ngo yarinje muri Japan aravuga ati naragenze iminsi itatu mura n'abantu bavuga ikirimi ntumva yari yize icyongereza gusa kuri iyi nshuro byari binkomereye kujya mbe nagera ahantu nari mfitiye amerekezo yumva agasa n'uwinje mu byagatazi yinjiye muri Japan aje gusaka wa musore yo bari bamuhaye amerekezo yahuye n'umwicanyi amaze kuzimya ku 20 nonzera ikibazo ngo kiba bakurikirana na naka kanya aracyakurikira umwicanyi aya bas akomeza kuza imbere ariko uzi kujya ahantu utanazi nikiri mutacumva ni ikibazo dore wa mwicanyi yari umubumbyi ngo yageze ahantu bavuga ikiri matumva habe na gatoya ukumva ari nk'amasandi rwose awiwe aduhiriza nk'inyoni umubumbyi yibereye hano mu masaha atarayo kubumba abarimo kwica aba yatumwe umuryango wabo bongeye bawinjiyemo abajapani bitwa abayakuza nawe mu gihe kitari cyangwa urashobora kujya guhurira nibuka ni n'umusaza wakase ugutwe bamutuma ni umusaza wawe ubu uyu musore yari umushinwa katerori umukobwa yaje ngako Hokkaido Japan anahitwa Hokkaido karacyashaka ibibumbe biriyo birahariga birahariga biriyo bibagayo ya yarabonye mugendera ibyishimo yagiye yiruka barahoberana barahoberana na wa musore yo Kiravugwa ye. 挑戰我的幫會。要我誒?可以有free。夠。被攻打。被攻打過,我就比較起來。好,我也想。好,我也想嘛。free沒個中西,個個來。我比了我看過會。我個我這個三龍會。三龍用搞。你有成法,都是。要不過南京就是你用不。 明明的Freeman。明明的Freeman。阿忠路子很拉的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 。
yatangiye kumwereka utubumbe ni twinshi tuhari utubumbye ni twinshi utubumbe ni twinshi That gives it its shape.
ibi byose yarabikoze ashize igihe kirekire yari umubumbyi imyaka myinshi biramunezeza yatangiye kumwereka buri uko amwereka ibara runaka bifuta urukwe n'umukobwa kirareba kirareba uzi ko areba amajisho yagira icyo umwira arareba nta muntu ntabwo nta n'umuti ukureka da ni umukara n'umweru ni ijisho yabatuva ibyo nkora buri kimwe gisa naho gishishwe n'uwo ndiwe birahishwe yabatuva usa n'umwicanyi w'abantu sons of the dragon imyaka irindwi yahise nibwo bwa mbere nagiye kumurika ibyo nari narakoze ni nawe wabaye umunsi wanjye wa mbere wo kubona umuntu yicundiye kuba mbonye umuntu yicundiye ni nawe wabaye umunsi wanjye wa mbere wo kwifuza kuba nahorera umuntu wabaye ukuntu umusore byamutangiranye yari umusore w'umushinwa yinjiye wa wundi agiye kumurika ibyakozwe yari umubumbyi ngo yari yaje kuri uwo munsi wa mushinwa amaze kwinjira abandi bajapani baje bakurikira uwo mushinwa wabaye umunsi wa mbere wo kubona umuntu yicwa wabaye umunsi wa mbere wo kwifuza guhorera umuntu ndetse wabaye umunsi wa mbere wo kuba yakwiciraho umuntu dore ukuntu byatangiye arimo araganira ka gakobwa kumutera ibyuma dore ukuntu ibibazo byavutse uwo muntu bamuteye ibyuma yapfuye yihuse ararebaga umutwa kwe yahise andeba umuntu bamaze kumwica byaba ngombwa kumanuka nasubiyeyo ku gice kimwe nasaga nawe namuzi ku kindi gice nkabona ari mubi ntacyo napfanaga n'uwo mugabo ndetse nanone ari muzi gusa gupfa kwe yabanje kundeba kujya mu by'umusore yabumbye gupfa kwe yabanje kumureba ngo nizo mpamvu zatumye yatirizwa kwiyumva ko yahorewe umuntu ashobora kuba yarenganyije yapfuye amurebye yaje kureba n'ibyasemo hariya mu kibumbe wapfuye ari umusore nka we kuvanayo kari ka filime ka kamera biba ngombwa ko wajya guhanaguza no guhanagura ni ikibazo arimo araganira umukobwa uburyo yatangiye kwicamo nubwo ibyo byamuziyemo ntiwibagirwe ni itangiriro n'ubu bwa mbere nari mbonye abantu babiri bica umuntu umwe ubwa mbere nari mbonye umuntu yicwa nta n'umwe yari azi muri bo hari abishe ari uwishwe gusa uwishwe ni uko yabonye se ntarenganye kandi amureba yakomeje iby'akazi ke ndetse yakomeje ibyara arimo arakorerwa yakomeje gutembera ko aragenda amurika ibyo akora yagendaga amurika ibyo akora urugendo rwe muri intera yawe mu ihoteli ahantu hamwe uwagonze umusaza aragwa ariko ntabwo ari umusaza yari igikecuru dore inzara w'ukanyagongo hari ikintu bamuteye umugongo atamenye icyo ari cyo umunsi umwe atemberera bakamuteye bya bintu yakangutse utazi n'ahari dore ahantu yafatiwe yewe utuguru buri hamwe n'utuboko utuguru n'utuboko buri hamwe hari uwamuturutse inyuma asa n'aho ashaje azasunikiriza ikintu mpaka kuri we ku kagongo ku mugongo umusore yari ikanze ashaka kuri dore ibishinge dore ibishinge muri we ibishinge mu mugongo aratunika muto muri umusore yari yatoboye n'inshinge arakivuga kiravugwa ye kiravugwa ye kiravugwa ye
kiravugwa basubiramo hejuru nyiramwiza yararebaga abitamenyo ayi turapfuye nyiramwiza yarafite amenyo ni Dorothea neza umusore yarakangutse yakomeje kuganira umukobwa akavuga ati ijosi ryanjye numvaga nkaho ryari ryashyizwemo usibye ko ibyabaye nasaga naho nabyibuka icyo nari nzi ni uko nagombaga gutaha vuba byihutirwa agataha imuhira arimo aracyaganira n'umukobwa natwe tukareberaho ndetse karanakomeje nanjye nkababwira niyanga muri the one ka telefoni karahageze yagomba kuva muri hoteli aho yari yaraye halo kirimo kiramara byaravuze umusore arikanga fungura ivarisi yawe nonaha izina rye yitwa Antonio Rossi Antonio Rossi ngo ahumurirwa n'imbunda y'umugabo ayifite genda umwicisha icyo cyuma umwicisha icyo cyuma ni umugabo witwa Antonio Rossi yari muri hoteli imwe n'uyu musore wabaye umunsi wa mbere wo kwica umuntu wibuka arimo araganira agakobwa wabaye umunsi wa mbere wo kwica umuntu nibwo bwa mbere yishe umuntu dore ngo arinjira muri hoteli yewe agakobwa arakubwira ukuntu yatangiye kwica abantu bwa mbere na mbere Antonio Rossi dore yewe aba bari kumwe baganiriza Antonio afite abarinzi Antonio Rossi uriya bamuhaye icyuma nicyo agomba kujya kumwicisha ni ko kwabaye kwica umuntu kwa mbere cowboy uraturuka ni cowboy ajyanye indabyo Mr. Rossi. Kerry. Dr. Antonio, you have a hamburger. Let me get back. Yeah, tuze gusubira nabana. Niwe hari mu ifoto. Antonio Rossi. Umusore w'umuntu wa mbere yabanje kwica mu kwica kwe. Nice if you sent me some flowers sometime, Tony. Listen, I'm going to you two-timey bitch, I'll have those fake fucking... Now, come back, I got the kids, Dick Surgeon. Who sent these flowers? Hashize imyaka irindwi bibibaye yararize aracyaganira agakobwa uyu yari umwicanyi ufite imiterere yari afite uburyo ateyemo kumara kwica umuntu yaba arengana yaba atarengana yarariraga nyamara baramutumaga agarukira aho yarongeye asubira ahandi nyiramwiza araterura bushyashya wari wabaza jean ndagufatisha yose ntabwo ari yombi kuko yafite menshi kiravugwa nanone hari umuraguzi wa gihanga ni mama munyaneza neza neza do kandi bagira imvugo kumenya umuraguzi ko ntabwo tugomba gusobanura byinshi kuko bizasa naho dragon ziri muri wowe iyo ni nk'impano y'umuntu ugomba kwica utembera ku manywa wumva yewe baramutoraguye none ngo afite impano y'ubwicanyi muri we nyumvira iyo mpano wowe kanyagwa we ariko impano ukoze iyo ni impano aho kuvuga ngo afite ikibi kimurimo iteka tuzaha icyubahiro dragon ndetse ubaye umwe mu ntumwa za dragon ni za nyamaswa zagiraga amaguru inzoka zagiraga amaguru inshinge barongeye barazana ariko mpano yanjye ndarengana kweri n'ikindi amuteye ibishinge n'ibindi biracyaza tukumva induru dore ngo yaharyamye yewe uko yakaryamye umusore yinjiye muri sons of the dragons mu buryo atazi abahungu ba za dragon ni bya binyamaswa baza kumenya ko umuntu atangiye gusara abasazi batera ukwabo ashobora kurira umugozi ukamubaza se ururira uwiki ngo yabana byihorere dore ngo umugozi n'urumuri rw'itoroshi yarwurira uzamurika itoroshi hejuru cyane urebe umusazi
umenye yo atangiye kurira urumuri do musore yihebye yararahana tazi bamufashe muri atazi igicecu cyamuteye mudushinja mu hotel dore ko rubyaje ni inkuru araganira umukobwa tukareberaho nanjye nkababwira ni the one video live ya gatanzi She put a mark on my body. There's nothing I can do to erase it. Nacho na nifite nakora kuba nanugura icyo kimenyetso. Be so marked forever. The dragon is taking you. Dragon is akujyanye rundi wamubwiye. Your body. His image marks you, Freeman. Murakanje gukoreshwa nazo. Nundi musore mubwiye. It is the image of your soul. Longing for freedom. There is no freedom on earth. Freedom is in the spirit. That's where the dragon soars. No mobile dragon is at your soul. Sky sustain you. Niko bimeze ntabwo uzongera kwikira ukizana kuri iyi si koko ntabwo umusore yongeye kwishyira akiza nibuka kuva mu itangira arahigwa I am Ko Nitwa Ko Your guide Umurinzi wawe Your guardian umurinzi wawe You serve the sons of the dragons The guardians of the Chinese people Ugiye kuba umwe muri sons of the dragons Abarinzi Abahungu baza dragon abarinda abashinwa bose You will obey us Uzatwumvira Boss our rules as a man Uzatwumvira amabwiriza yacu n'amategeko yacu But we own you now Niko bimeze You were born a killer. Waba uvutse umwicanyi. Power that belongs to you. Imbaraga uzura. Shape it. I will make you stronger. Nakujya muri faraga. Faster. Nakwihutisha. Nzakugira umwicanyi. You will feel the dragon's claws pierce. Nzatumutinya kubera ko dragon ziri nawe wajya ngo arabwiriza ubutumwa do. You are reborn. Uravutse bwa kabiri. You are reborn. Uri. Freeman, Duruka, this is not the task. Jabam is the old free money. Baba, free money. Ah, your pass. Yaron Jaradida. Arachagan and Agako, not go to Caribbean. My Mara go or Horanich. To be Zato Jarao, Namibiaz. Kara India, they have a magician. I could go say, as the Ramu Tukumondo, Gavitunga Numukara. Timon Jusare, Duru Kanago. Mine. Guru Musi. But don't you understand? Arichutumba. I told you to kill me. You didn't. Now go Bara mutume wa mutume. You fought them. What a tinsy. At the Yukwe Kumenyako Gosaba Triba Guida, I did this issue in the Kanuka Karatanarida. America Vataga Tembuqua and Afatira Te. Harijava Matira. The year 20 do. But go on Tombano. Come on, Kaga Koga, Nakokara Kakos of Mutani. Kumbe ko arahari umusore amaze guterwa ibishinge ndetse amaze kubwirwa uyu niwe waje maze yunga murya wa mukecuru usa nari umurezi mwari yakunze undi avuye Vancouver muri Canada yaje kumushaka muri Japan ahantu yitwa Hokkaido Hokkaido yari afite ibinyamakuru ko arasatira We have been attacked twatatswe wiki The dragon is angry. Dragon is ashamed. Trashes. Zanarakai. And here. Gachira nibindi. Yamaying. Jihanada has sent us a challenge. Batwarira ngo tujye gukora natwe akazi. Bagiye kwihorera mwibuke wabo bishwe. Yakaje kuna mwinye makuru ya kuturamu. Abajapani baraje baratera. Ndawamusaza bakasugutwa. They're setting you up. They want you dead. Barakushakuro mupfu. As the Freeman becomes the Yakuza leader. Freeman, bariyakuza barakushakuro mupfu. Ugomba kwirwanaho. Now. No, no. Oh, yeah. You don't have to go. Ntabwo ugomba kugenda umva cyagikobwa cy'umuteto yewe. He is the Freeman. He serves the sons of the dragons. He is obliged to come with me. Uwo musore ni Freeman akorera za dragon tugomba kujyana. See, people died, you know. Their families. Children. Bari ufite abana and will continue to kill us I go to him anyone who can identify the freeman must be eliminated that is the law of the sons of the dragons buri muntu umenya freeman agomba kwitwa gakobwa kabaye akanyamahirwe kavuga na freeman nabwo akishye
career pastor. Shimazaki Estate. Barakwereka kwa Shimazaki ni wa musaza wapfuye. Niwo bagombaga kuza kugira ngo nabo bihorere hano ni kwa Shimazaki. Muzehe yarapfuye sasa baba nabo baragowe. Abana bo baragowe. Zamaze gupfara undi musore wamusimbuye. Uwo musore nakomeje ubwicanyi. Hani mu yakuza. Na abajapani bitwa bayakuza. Imodoka dore ziparika yewe ni kwa muzehe Shimazaki. Iyi ni inyubako yiwe. Kumenya ko abayakuza aba yaragwiriye. Dore inzu ukuntu iteye. Ntiwagera bukurura bateye ukwabona imigongo nayo bagira kereka rivansi nako rivansi nazo bagira kereka imigongo. Ni ukwitaza imigongo nk'imimbweti rwose. Kora abajapani, kora abayakuza bagira amakote kandi ugira hariya bakwambura. Ivansi ni nazo wamuze kubwo ugasohoka mu nyubako y'abayakuza ry'imigeri niho haho amatelefoni nyakubawa yicaye hano niwo wakatse umusaza ugutwe. Umva ingoma, umva menya banaroga nyamayi muzehe Shimazaki umwe apfuye barimo baramwibuka ni ukubanza kujya kumuha hariya rwose byino. トラブルがあってな。どうしても東京には戻れねえんだよ。でもちわもゆでんでねえんだよ。ないもんに。がも。俺持って行かせるから。めちゃジャパン。よろしく頼むわ。僕は言え。一人でも兵隊が欲しい時だろ。いかがてるごしかすけど。おめえの好きなように使ってくれ。がも。気持ちだけはありがたく受け取っておきます。だからコロッ。リュウジ、それじゃあ俺の顔が立たねえじゃねえか。リュウジ、封じかけてください。誰アップの声かテレフォンに笑っちゃもぶきる。よしてくださいよ。タクシン会2代目だなんて。だかばろが。わかりました。がも。じゃあそういうことで。バス。今度バリバムファテウィチューマメヤサラダコアバビリバジャヨ。もはや、Sons of the Dragons。Leave her。でもバブ、モレケ。やらじゃのこがこがこ。おやらいもとん。She knows the laws of the underworld. Uwo mukobwa za mabwiriza y'ibyihebe naramuka tuvuze ubwo nawe arabyumva. Eh eh. Nuko bayinuza wagiye kuvuga nari muhaye. Tavayo. Ko. You are getting soft, Freeman. Freeman urimo urarengera. Abo twakishura amagarika kubica. Haya bas. Nabo baraje. Ni mu bayakuza dora bayakuza nyubako yabo kundi tehukanya gwa. Dore nsu. Dore nyubako. Bas. Nita na yaje mu bayakuza ni wa mupolisi uyu wari mwiperereza arashaka kumenya Shimazaki yapfuye ate uwo mwicanyi witwa yo wo mushinwari yeah. Freeman ntabwo aramenya Shimazaki to watomodachi da Shimazaki yo tingodachi da muki wabo na wakize mu gaki Shimazaki ni wapfuye. Shimazaki musaza na warinjira ni umupolisi ari mwiperereza kandi perereza ajemo n'abandi babiri barahaje birare na ye katwe ga ni dame to wa kirafugo doga gi no jiki mo nakanaka kiya haye ze aracyongera ye niki wabo ora komenye biri misiribi ode ara toy kwa mu police yaza kabaze mukiramo inyuma bare yo mukuru. You should knock on the door. Ugomba kwije gukomanga ku rugi. If I could, Ryuji, I would knock your head off. Ni aba narinze gukomanga na kawe mbaza gukomanga urutwe rwawe. Cha Yuji, cha kiri. For the massacre of those 16 Chinese in the soya factory. Aba shinwa 16 bapfuye mu ruganda barashinja wowe. Someone. Shaka umuntu. That's your job. Na kazi kawe. You are my number one suspect. Hako ni wewe muntu wa mbere nshinje. In order to do my job. Urabizi ngo nakazi kawe. I've got a big gum on your shoe. Umu ngubu nawe ntabwo twagwaye tuvugana dutya kuko abashinwa bagushinja uyu n'umupolisi ahita mukurura akazaburana mu nyuma. Yari kuba yamushyizeyo. Nyuma y'amafera beto. Yarabanje aricara bumvikane. Nk'umugabo. A little insincere that. Ntabwo ari ugupfa gukurura umuntu urabizi nanjye narimbizi ko hano hari urupfu. Niyo mpamvu ubona naje. Urabizi mu bapfu rero iyo umuntu yapfuye. Ugenda buhoro. Yeah. A lot of people would be very interested in knowing that. Yabati ari n'abantu benshi bakwishimira kuba bamenya ninde wica bagenzi babo. My lady. Yuki. Madamu yaraje arahaguruka. Abita ni mutomodachi wo shoukai shite kudasaru no desho? Kiravugwa. Nida.
Let me introduce you to my wife. Nitareka nsoane mudamu wange. This is Nita. Uyu ni Nita. The cop. No umupolisi, the cop, umupolisi. Icyo gusa. Madam. Kujya duhurara. Why are you here, Mr. Nita? Kubera icyo uri hano nyakubahwa Nita, ashobora korokejwe nubwo yaba yarasaraye umuntu wange akindura nka ry'ibitunguru byinshi. Kirana n'abakobwa. Nita thinks he's going to steal the film from me. Nita cyaka ko agiye kunyiba Freeman ari wa musore yo. For him to come to us. Niyo mpamvu aje waturitse. An animal on the hunt is that much more deadly. Inyamaswa irimo guhigwa ni mbi cyane kurusha uko ubikeka. Aramubwira ko mbe Nita yarobye. Bagira n'amajwi meza n'aba Japani kaze. Obtained the list of passengers departing Vancouver the day in O'Hara left the hospital. Umunsi warava kwa muganga. Bari bamuteguriye passport imuvana Vancouver kugera hano muri Tokyo. A young woman was on the flight for Tokyo. Uwo mudamu muto yari mu ngurutsi imugeza mu Tokyo. Fake passport. Passport itike. Miss O'Hara. Uwo mukobwa O'Hara. Is in Japan Nita. Ari hano muri Japan Nita. Urabyo. A photograph all over the country. Werekanye ifoto ye mu gihugu hose. Looking for her. Buri muntu wese ni mana mucakisha. She is with a Freeman. Ari kumwe na Freeman. He is his maid. Niwe wamuzanye. Nicyo cyamuzanye. You remember what I said, Richard? Where we will keep you in the middle of the change. I fought things here. Madam, I am. Madam, I'll see you again. I check out to the other side. Of course we shall. Yeah, going in to go on. When Madam Wayoji, now I'm in your small country. Japan is a good and our family is. Very large. Gusa umuryango wacu ni munini cyane. Wari wabasa uzambwira n'ibindi. Reka nigendere. Ni wa mupolisi arimo arabagenda abayakuza ikibazo cyavutse haye bas nyondo ziravuga ye hakuno kumupfa bose abajapani bari bakanyamakote guza ari udafite ikote nujyayo ni bakanyamakote Tunganeza yabonye wa mujapani kazi arakandi gakobwa yongoriye bose divansi zo nazo bafite imigongo gusa muntu wangira mbuye mpaka ku birenge ubwo nawe urabyumva kwicara ni nk'umumbwete neza arakwereka yarebye umunyamerika arahindukira nk'umuntu rwose ushaka kujya ngo agire icyo amubwira do yatari ukunumvisha hari icyo yenda kumbwira buri nzu ukuntu iteye buri nzu uratambuka hasi ukibonamo ni nk'ikirahure kumenya ko rwose abantu bateye imbere yavuye n'uwa mudamu madamu yogi yogi shimazaka amaze gupfa niwe wamusimbuye shimazaka niwe wari umukuru w'abayakuza nitakomeje gukurikirana wa mudamu ibagannye he yarahamagaye dore inyubako it seems you are the kind of man who follows a woman bisa nari we mugabo ukurikira abagore Only when she wishes to be followed. Y'abagore babikeneye ndabakurikira. Numvira icyo gisubizo. I don't want the society members to see me talking to you. Sinshaka kubona abanyamuryango ko bambona tuvugana. I have some important information to give you. Hari amakuru y'ingenzi nshaka kuba nakubwira. Ngwino hano. Kumbe ku ruhande ari ka gakobwa bavuganaga kacagaho. Karaje. Gafite na kamera. Funga. Bitch. Why'd you call them? To rape the wife of a Yakuza boss is a very serious crime. Kufata ku ngufu umugore wa boss w'abayakuza ni icyaha gihambaye. Ubwo rero menya kuzanicwa. Your fumbling attempt at blackmail has come to nothing. Ubwo umuryango wawe nawe ufunguye konti mbi cyane mu rupfu. Kumva rero kuvumbeke ko mufasha ku ngufu kaniyamburu iriya kudufatura. Yewe nawe urabyumva. Urabizi ariko kuvuga ko ko ari inkoko bakubekera wirira kimwe tugaruka hakuno kumbe ba sons of the dragon bacatse uburyo bakwinjira kwa Shimazaki
mpaka bajiramo imbere nta n'umwe wari uzi Freeman wari we dore ngo aragira imbere y'umuhiga yogi aricaye baje bazi ikijapani neza ntiwatandukana kiravuga bazi ikijapani neza baje biyoberanije we nako Freeman ku ruhande nako aba bayiga Freeman ntibazi isura ye kuno tabi wa kiravuga ushyushyo sama de shita ngabo Hanada-san no moto de hataraku yo yowarete kimashita yongeramo uyarumva barafungura bari bazanye zabo nabo bigize nk'aho ari abayakuza kumbe ni Sons of the Dragon nikake ni tsurana na waratwaze senshyu made yasubizayo abashiri niyorimashita nazana n'ibindi nane garagarura okune na waramusubiza naruyongerayo ndare yo yatta Sasaki Bara Mitsuru san de ni muki wabo aho simbizi Sasaki Bara gumi no 2 dame yatta no omae ka ni iki Japani barakivuga umusore na namwe yobamo na namwe yobamo arumu yakuze mbundi vayo kumutunga bayi yakuze nago batinya gupfa nago batinya urupfa ari mutungo ni nikanganamo itungo umunyarwanda uzarebe avuza induru mbabarira nibyo yacu ndabiguha urabizi kandi ndakuzi nubwo yaba atakuzi yawishubijeyo ubu sagera arakivuga kandi nabasubizayo yariya pasi nana yuji yuji bamuziye You could be a great asset to us if you wanted to be. How could you? You take what you want, Mr. Nita. I take what I want all the time. But it's not Ryuji at all. It's you. It's you. You planned it all. You want to be chairman. A woman chairman. Did you know, Mr. Kita, an American lives on Hokkaido. Perhaps we shall pay her a visit. Bashaka kwica Yuji. Bashaka kunaniza abayakuza. Abayakuza nabo barabananiza. Birarirayi katuro ni imiryango ibiri irayigana abashinwa ku bajya bapani baba kiravugwa aba bahoze ari abashaulin baje kunanizwa n'abitwa ba manchu hagiye watorwamo abasore bake bake ngo bazajya barinda imiryango y'abashaulin ba manchu nabo bari abashinwa birarirayi katurebi bamwe mu barinda dore nibo baba Sons of the Dragon aga filime katangiye ari ibiganiro nakonaga kumbe ku ruhande hari ikinini maze ahita gitara babare bamwongere babare muki wabo ngo nibamwongere yewe neza ni nk'agahene nawe yari afite ikinini aramanura aramanura yagiye gukorora barataramira yakoze bikanga mbacetse ko ari yavana yumwe muretse bana mu kanwa n'imikinini inzoga Ryuji no dame nshikare duhagarare kiravugwa yajya gucana mutunga ngo bada mukinga ishati kuma bivayo kuma ni bwana mbaya kusini kwa kosabu munda moto nuko bata bero wa munyamerika yewe agaki unza manga wa undi wa interpol Jomba. Faz o comigo marida, vamos ir mus. Deixa. Continua. Deixa. Continua. Tu me dá para andar tomar chinua para as manuí. Para o nosso da China. Vamos ir marida. You are a free man. You are a free man. Kwita kumasu kwita kwisura musara wongera rida ari zirisho rimwe zirisho rimwe zuri nambara sasa barachaza sasa tukumwete kuri munda
bagiye gupfa ari benshi kurushaho. Bagiye gupfa ari benshi kurushaho. Tujye ku kibambasi bakuteyemo igikashe. Igikashe cy'icyuma, cy'icyuma ibi bikata bakunda kubyita imico, ibyuma, imbugita, byose birajyanirana. The man is a devil. Umugabo n'icyaha ni kibi. Go ahead. Komeza. I'll take care of Yuji. Njyewe ndaza kwita kuri iki cya Yuji. Basi, Freeman ni basufoto dore ukuna fayu. Afite ukuguru umuntu wanjye. Freeman mpa kanzu. Ikibuga cya Yuji. Nambara kuri mu kibuga cya Yuji. Arapima uyu yafashe ya pistoli zabo zari zifite uburyo ziranaturika. Asigira Yuji. Satan, I said hello. Yuba amasasu hanze. Amasasu hanze. Yikubiye kumpa inyuma hari ari wa mudamu. Madamu Yuji. Basa imufatiraho. Nijoro bwabiriyeho. Now you die, Freeman. Nawe urapfa muri aka kanya, Freeman. Freeman yararengera yagiye kure kumpa Yuji. Yari muzima. Yahashye ko murasa cya gisasu cyaraturitse. Madamu Yuji yararize. Freeman n'abasatira ko mugenzi we. Freeman aracyahanganye. Aracyahanganye. Ko it was my job. Sari inshingano zanjye. Watch over you. Kugira ngo ucunge. It was my job to kill you. Sari inshingano zanjye nanone kukwica. Kuko wari urengereye. Yababariraga benshi. You should have killed her. Wakabaye wishe umudamu. Wowe wari utunze imbunda ajya kukugeraho. Aya basi. Yari afitemo kubabarira ndetse yari afitemo kurira arira abapfa. Umugenzi we yapfuye amureba. Niko. Niko umugenzi we yapfuye amureba aratangira. Kumbe madamu Yuji Yuji amaze gupfa nawe yari yagurukanye. Freeman yaramubabariye uko arapfuye amubwira ko yakabaye yishe umudamu. Birarirahe katurori yasize umudamu ari muzima. Yuji aramurangije ndetse na Shimazaki baramurangije. Dore umudamu niwe usigaye. Birarirahe karakomeje na kado one video library katurori. Wa mupolisi arareba ku ruhande. Mama we, mama shenge. Arareba nete, nete. Katrori. We turned in the middle of the night. Yagarutse ngo hafi ijoro ririmo hagati. I knew he was there. Nari mbizi ko byanze bikonza ari bugaruke. Mukobwa aratuganirira. Aratuganirira. Our enemies were coming for us. Abanzi bacu bagomba kuza kudutora. He said I had nothing to fear. Yarambwiye gusa ngo ntacyo mfite natinya. Dore wa mukobwa waje kumusura yewe muri Hokkaido, muri Japan. Yagomba gusohoka ntacyo afite yatinya gusa yari abizi ko ashobora no kuba yapfa. Dore yewe asohoka kumba Abajapani bari buzuye abayakuza ni benshi. Ntabwo bapfaga kuba barangirayo. Ni uko bamara ugakeka ko bamaze kumba haracyari abandi. You are Imohara. I am. Know what's good for you. You cooperate with us. We just might let you live. Dushobora kurekukabaho. Barundi waje mukuru. Yoshi. Yoshi. Onda no kanya dare mwinena. Ngoraga dare mwinena. Kiravugo. Umpe kumagara abandi bari barutitwe baracyasa n'abayakusa. Abajapani biswe abayakusa. Ngabo dore ukuntu bameze yewe. Tabako ya mitanja nini? Bose ni bakanya makode uhura ngo itabe narangwa sha. Mwana magira. Mutu wabo. Arayo. Kiravugwa. Umukobwa yari hano wenyine. Kumbe Freeman yari ahari. Aya basa atangira gutamika. Atangira gutamika imyambe mu miheto. Eh. Tabako ya nini garada? Baraganira. Kunya kuti yaje. Come on!
bari bateye barashaka Freeman bose. Bose barashaka Freeman nkuko babona Freeman. Yaje. Yaje baje. Yaje baje. Bajaga filme na cada one video live bari turi bikoresho turi ntwara afite musore yari afite intwaro abaye kuza bisutse bisutse ni benshi we numwe kandi ari kumuhaga kubwa kadashobora kurwana dore wa mudamu yasize aba bari umuntu none ni wowe yiziye abanza tugora n'ibisasu bye baraza dore kurwarega amazi dore ukuntu amazi bazahari Abamuteye Bimwe Ndamena byo Kona guta ritegura Baguta ritegura bayakoza basigara imbarwa Bafi bose barashize Nyee hakunukira ba Sati kirongo cyari gitutse ku rundi rwande ni benshi nk'uko bareba abanayo abanayo munyipunye nyuma munyipunye nyuma kwa polisi neta murashe neta aramurashe kwa polisi Police or Interpol, Musar Chatachete. Dago Fasha Free Money. Dago Fasha Free Money. Dago Fasha Manuzi. Karachaza Bayakusa. Bayakusa Bayakusa. Ah!
intambara afite byuma kimwe gitaka vana yakakana kana do mubire intambara cyakomeza aracyakomeza tudukuza amuraye yaramuraye netarareba mama we umusore yateze ibisasu abo guturika ntabwo karaba kuko karacyakomeza byagenze bite kuri kiri numva narebe katrore abantu bacu bari benshi ngo iyo uriya mudamu ataza kwemera kujya kuvuga ko Freeman atapfuye bagombaga gukomeza kudushakisha niko avuga nuko kagenze mwakoze kuza murabeho turabakunda yitwaga Crying Freeman kuva muri The One Video Library nuko kagenze umukecuru yanze nayo gupfa ahitamo neza kwemera gukora ibyo bashakaga hagati y'abashinwa n'abajapani abayakuza na Sons of the Dragons nuko yagenze mwakoze kuza murabeho nuko kitwaga kavaga muri The One Video server you okay yego
choose my women like the NFL draft. First round, second round, this isn't our craft. Come on, esta, señorita, pop that crystal, sip margarita, have some ice, but never them carrots. And if you ask real nice.